Ahakunze kwitwa Kanzayire ni mu kagari ka Kinunga, mu murenge wa Gikondo w'akarere ka Kicukiro. Ni ku muhanda munini wa Poilu, haruguru y'igishanga cy'agace ka Gikondo kari karahariwe inganda. Abasaza Katabarwa Maximilien na Alphane Kayitaba batuye mu mujyi wa Kigali mu myaka ya za 70, bemeza ko iyi nyito Kanzayire ifitanye isano n'Abanyekongo bahatuye kuva hambere. Ahangaha habanje guturwa n'Abakongomani, icyo gihe yitwaga Zayire. Ubwo rero hatuye Abakongomani benshi kuva muri za 65 bari bahari, na nyuma yaho ngira ngo bashobora kuba bari bahari, ariko kuva muri 68 nibwo nanjye naje i Kigali, ariko narahabasanze bahari. Nyuma uko nyuma hagiye haza n'Abanyarwanda, nabo bagenda baturana, ariko umubare mwinshi ni Abakongomani. Kanzayire ni ukubera ko kugira ngo yitwe gutyo, ibyo ari byose ni nyuma y'ubwigenge uko haje. Urabona hari sosiyete yitwaga Sonerwa yacukuraga amabuye y'agaciro, noneho izana Abanyekongo baza baje gukora muri Sonerwa, noneho baza ari Abazayirwa nyine. Icyo gihe uzi ko mbere bari Abanyekongo, nyuma baza kwitwa Zayire. Noneho kubera ko ubwinshi bw'Abazayirwa ariho batuye, nibwo yiswe Kanzayire. Abo Banyekongo batuye Kanzayire ngo bakoraga imirimo itandukanye yiganjemo cyane cyane iy'ubukorikori. Hamwe mu ho bakoreraga muri iyo myaka ya za 70 ni mu kigo Mera cyari cyarubakiwe abafite ubumuga i Gikondo. Koperative Mera yakoraga ibintu by'amaradiyo, yari entreprise nini cyane yakoreshaga abakozi benshi, harimo abamugaye, harimo abantu bazima, harimo bari bavanze n'Abakongomani barimo. Ntabwo bari benshi, ariko wasangaga harimo nk'umwe umwe barimo, nabo bakoramo, nta kibazo. Bamwe mu batuye Kanzayire kuri ubu bemeza ko guturana n'Abanyekongo byabagiriye akamaro cyane, ko babaga basangiye ubuzima n'abandi baturage. Kanzayire mu by'ukuri njye niho navukiye, navutse muri 81, ariko nsanga n'ubundi yitwa Kanzayire. Hari Abakongomani benshi rero, ariko ubu ngubu Abakongomani bahasigaye ni bakeya, bagiye basubira iwabo nyuma ya jenoside. Abakongomani bari babanye n'Abanyarwanda neza, kuko natwe twakuze tuvuga Igiswahire. Nta mwana n'umwe wavukiye hano muri Kanzayire utazi Igiswahire, kubera Abakongomani twabanaga neza rero, nta kibazo twari dufitanye. Kuri ubu Kanzayire irimo inzu nyinshi zigaragara nk'izishaje zikeneye kuvugururwa. Hagati aho, ubuyobozi bw'umurenge wa Gikondo buvuga ko hari umushoramari wamaze kugura igice kimwe cya Kanzayire, akazahubaka ibitaro bigezweho mu minsi iri imbere. Jean Damascene Manishimwe, Kanzayire, Gikondo, mu mujyi wa Kigali.